Man, wagira ngo yamenye ibyo nje kumubwira. Sohoka mwana, nakuziye noneho ntago nkira. Ariko niri gukomanga aho ngaho se? Afayo ari. Chérie, umeze ute se? Nagukumbuye wagira ngo ntembize ko ugiye kubona wino, ariko. Ibyo se ni ibiki uri Nakumbuye. kunyibwira? Ku kayoga kawe, ubu se urangurira akana ntabwo ndagutama ndaguca. Umva, banza wumve nyine, ahubwo ngira ibyo nkubwira. Umeze neza, umeze Meze neza. None se ntabwo uri kubibona ko meze neza? Nose ngwino ngusome. Ngwino Soma ngusome. rero ibyo se, hagarara hamwe nkubwire Usanze ndi kunywa, ngwino Umva ngusome. nyine ibinzanye, tuza Asoko. tuganire kandi. Murarakaye? Nose umeze ko warakaye? Tuza twumvikane. Mbwira ariko nyine, umbwire neza. Umva rero nkubwire, ibintu ngiye kukubwira birakomeye. Ngwiki? Tuvuge ko ubu utari kunyumvira igipfamatwi. Mbwira. Ibintu ngiye kukubwira birakomeye. Birakomeza, ariko chérie, ase ko mbona warakaye? Se ko ndi kuvuga Wabaye iki? ukisetsa, nta kibazo ufite? Wabaye iki nyine? Kubwira ngo nguze nguteme urwagwa usanze no kumva. Umva nkubwire. None ndi Umva kuba nkubwire ikintu ngiye kukubwira. Yes, mbwira, ndakumva. Ibintu twakoze. Ngwiki? Ndi kukubwira No kubera nambaye lunettes ntabwo ndi kukumva neza. Ntabwo uri kunyumva wambaye lunettes, ntabwo wanyumva. Nyine mbwira. Banza wumve. Mbwira. Ibintu twakoze, kandi winkurura, banza Nyine. twumvikane. Ibintu twakoze. Ase chérie, wibagiwe ko uri chérie wanjye, ko uri kumbwira nabi cyane? Mbese nimba ndi chérie wawe, ni uko ibyabaye bidashimishije. Ndambwira. Banza wumve. Unyegere. Banza. Unyegere, ntabwo ndi kumva neza. Tuza ariko wumve. Ndatwite. Uratwite? Iyo story ariko ese Mana yanjye! Wibifata nk'imikino, ndi serious. Ngenda cyane umwana, ariko reka kunyinisha, mbwira mwize ukuri ikintu kikunzanye, warakaye. Urashaka ko mbigusubiriramo? Ndatwite. Ngwiki, bya nyabyo? Nase uri kumva uri kurota? Bya nyabyo, uratwite? Bya nyabyo. Reka, njyewe iwacu baracuze, ngenda cyane umwana have. Umva, wigenda, banza Ndakwiyamye. wumve. Ndakwiyamye. Banza wumve, wigenda. Njye nta nubwo ndi umukunzi wawe. Ese nuko Uramenye. wakwihakana ko wazi ko wakunda chérie wawe se? Bundi wakwihakana. Njye ntabwo ndi umukunzi wawe, nta nubwo njye iwacu baratuje. Uzabaze papa, uri kumva, uzabaze mama, afite imyaka 45, gute njye naba mbyara? Wanyumvishe. Kandi ndacyari n'umwana. Twabikoze umbwira ngo Ndacyari umwana, mbabarira. Watuje ukumva ubwo ngubwo usunitse ukankuriramo inda, wambwira ngo Winsakuriza, njye ntabwo nagute hano uhibagirwa. Banza unyumve, wikwiha ibintu byo kugenda. Njye nakubwiye ngo kura we, attention, ntuzongere no kunsanga aha ngaha. Aha ni kwa papa, njye ntabwo ndubaka inzu, njye nta nubwo ndi umukunzi wawe. Wibagirwa n'izina, nahinduye izina, ntabwo nyitwa Vic. Utazavuga ngo uziranye na Vic, njye nta nubwo tuziranye, urambabarira. Hano basi, renga renga, ntuzongere kuza aha ngaha, ndakwirukanye. Njye nta nubwo ndi umukunzi, njye narinda ngiye ko nkiri umwana. Ese basi ni uku byanze? Ubwo se koko Mana, ndabigenza gute nimba nyihakanye gutya? Basi reka njye kureba inshuti zanjye, kuko nta kundi nabigenza rwose.